Umuhungu nawe ntagira gahunda, hahandi tukavugana amasaha, ahantu ko asanzwe ahazi ko tuhahurira. Hey! Ah, musaza! Bite? Ariko rero wowe nari ntangiye kurakara kabisa. Ndacyagendana ibikombe, ntangare ntari n'ibikombe bakagira ngo n'amazi uri kunywa. Abizi hari ukuntu bakwiyunguza mu nzira. Mani nari ngukeneye. Ubundi kunzana hano amasaha uzi n'ukuntu umuntu aba yaraye rwantara. Ni inshuti yanjye ariko urabizi, so witonde. Mane reka nkubwire, birambabaje, ndashaka ko kiriya kibazo kiva mu nzira. Ikintu wakora akoze kuzuje nagushakaga. Nanjye nari mbakumbuye. Utumeze neza niko ubibona, ntabwo uzi ba bro bataha amajoro, niyirirwa naha iyo mvuye ku ishuri ni ukubamesera, basinze barwana, ni ibibazo aho ngaho serivisi zigendera kuzana. Uzi inzoga noneho basigaye banywa, ejo bundi noneho bro yarapfuye muruza pati, nkabona we nta kintu bimubwiye, sinzi ibintu baba barimo. Ye inzoga zamwishe wagira ntazi n'ahantu ari gutesha gusa. Hari abantu kweri, hari igihe ntababwiye koko. Yewe nushaka njye nyijyane twibane kuko ndambiwe akavuyo k'aha ngaha. Bana n'inzu uzi ko ndara nicaye ntegereje ko bataha ngo mbafungurire. Ibitotsi bigiye kuzanyica no mu ishuri mba nsinzira. Mba nkubwire, jya wihangana, ugerageze kwihangana, uberere imbuto. Ndihangana n'imbuto ndazera. Kandi igihe cyose ujya ubakundisha Imana, kandi igihe kizagera bahinduke, bageze ku rwego rukabije. Imana yanjye y'ababazaga sinzi n'iyo ubu bagiye barifata kandi barashorerana, ntibajya basigana. Gusa icyari kimbangamiye ni iriya ndashaka iriya ivamo nk'uko abimbwiye. Ni ukuri ivamo bakaza ukiri basi ukabavugisha ukumva ko njye barananiye ngo ndi peti, ngo ndi akana, ngo simba nzi ibyaha hanze. Ubu gusohokana n'igihe barimo koko. Barakuze, baba bumva barakuze rwose. Umva bihorere nibikomeza gutya, nzakujyana mu rugo bareke bagume basare. Ibibazo njya mbirota rwose ntakiraha, bakumva agaciro mfite. Ndashaka umujyane nawe narabimubwiye, barabishaka tugomba kuzana. Ntabwo njye namwereka isura yanjye. Oya, dore icyo ngiye kugukorera. Kiriya bici iriya ndiyivane, ndamuteza abajama banjye kandi barakora akazi kabo neza, hanyuma tuzahora dukora celebration. Umva mani, umuti urawukoze, amafaranga yose urabizi ko umurage nta mafaranga ucaginga, just buy me something to drink. Yes, uri munsange mu rugo urumva. Oya humura, njyewe buriya nubwo nagasomye. Urabizi ko navuye hariya kwa Garafred. Nabizi. Nagiye muri ya nzu yanjye nziza urumva, nari narubatse, yaruzuye ubu narayitashye ubwo uraza. Cyari cyiza uramukije kurya amafaranga y'umusaza. Ubwo uzi nta n'undi umuntu. Umara nkubwire rero, abatipe ngiye gutwara bashakire nka miliyoni 1 bakemura ikibazo mu buryo burambye, umwana na nyina. Ahubwo umva reka nkubwire, ikibazo si amafaranga. Rwose uzamuhara ibyo bintu mpora mbyifuza, nizo nzozi zanjye kuva muri uru rugo nkagenda banesha umutwe. Inzoga banywa zonyine zibajyana. N'ebyiri ndazishyiraho, ariko icyo nshaka ni uko biva mu nzira nkibonera umukobwa wanjye urumva, agasigara n'ubundi nta kibazo. Nzahita njya kumukubita urw'imyaka 2 bamupfumbe cyangwa imyaka 5, undi njye nikorera Cyangwa bakabarizanitse mu bujura, nanjye babikora gute? Abiguyemo. Aramutse abivuyemo Ni ugushaka buryo ki bitamenyekana ko hari ubu gahunda muri izina twari ryawe dufite. Ndarizi ngomba kuririnda, ariko nawe ugomba Oya. kurinda backup. Umva rero, bigwamo umukobwa we ntabwo birimo. Ibyo mukora byose, ushakisha uburyo adapfa, ariko uri mu nda. Urabizi ko nari umuganga. Kuko iriya nda ntabwo ari iyanjye, ndabizi. Njyewe ntabwo ndi umuganga, kandi nabo ngiye kukoherezayo si abaganga. Ariko ukora ibishoboka Hanyuma byose. ibyo nagusezeranya ni ibintu bibiri: aramutse aguyeyo, amaraso ye ntuzayambaze. Hanyuma nawe kandi uzagerageze ube inyangamugayo, nzarinda izina ryawe, nawe uzarindira Gahunda kandi umutima. Ibanga ni uguceceka. Ni wowe njya mvugisha, ubundi mvugisha icupa. Sawa. Gira ibihe byiza. Sasha. Se nk'uyu mukaritari cyaburetse. Rero birimo biragusaba gukomera. Kugeza ubu muri iyi minsi nza gufata umwanzuro, nabo ndabibabwira nibagera. Hey, auntie! I was missing you so much. Uratamba hejuru undebera, shaka ahantu wicara, nta soni ugira. Hey, sweetie. Genda. Shaka ahantu wicara. Akaguti siraka. Aha ngaha. Hey, my boy. Mama, dore auntie na sister wacu. Mwese nta burere mu kigero. Auntie se ntabwo wamubonye? Ukajya kwicara hariya. Ariko saha yo kurwanya. Oya, haguruka wicare hariya tuvugane. Hakurya wumvira. Hari ikintu ushaka ko tuvugana. Iri bimeze bite? Genda, genda. Oya, ntukarakaye. Mana yanjye, bro, Pati, Pati, uri mu bikivayo hano shahu. Mana we, bro, bimeze bite? Mana yanjye, Pati yabaye iki? Reba ukuntu ameze, mana we, Yesu we. Bro, usuwe, mana yanjye. Avuye umwiha. Mureke mworere kugeza uwo kumuryama ndebera ubu si umujyanye, ubu si umujyanye. Tuza, tuza gato, tuza gato. Oya, ntabwo. Oya, tuza, nta Oya. kintu aba. Pati sha, umeze nk'igisimba uzagaruka ukuntu ameze atakibasa, sindi kubireba. Oya. Pati, ndebera. Oya, tuza, tuza, tuza. Pati, oya. Oya, ah. Ko mbona Umva, umva, oya. umva, Ni tuza, ahantu tuza. wanjyana. Oya, buretse. Pati, Buretse gato, njyewe ah, ndamwitaho, ndamwitaho, ndamwitaho. Cyanze kuba. Umva. Umva ariko. Samba, zitwaje. Tuza ariko. Habaye iki? Umva, umva. Kanguka. Kanguka. Umva ariko. Kanguka. Wa mugore tugomba kuramina. Umva. Tuza, tuza. Tuza. Urabizi wakicu. Umva, tuza, umva, tuza. Mba mfite byinshi nakubwira. Umva, umva. Umva ariko umva. Ma, uriya mugore agomba gukuramo inda. Sister yamurupa. Sinongera kuvuga. Umunsi wose bishakwe. No, ah. Funga umunwa ntongere kuvuga. Eduka. Cara hano. Cara. Waze yicara hariya. Ah, icara aho ngaho, urajya hariya kugira ute? Urimo kubyumva. Wowe urabizi. Utangiye gusakuza. Haguruka. Nanjye nasinze. Vayo. Icara aho ngaho. Shaho usigaye ntwara uko wibonesha. Icara aho. Icara neza. None yicara. Kaze kariya gakobwa ngakingirana ubundi. Ntukantukire. Urabizi ko uri bucura bwa mama. Tuza, ceceka aho ngaho. Ariko urabizi ko turi abanyamabara. None reka tugambane neza. Ndabizi. Umva rero, kuriya deal wampaye tubikore dute? Kiriya kibwana kigomba kuvuka. Ugomba kuvuka, iriya igomba kuvamo. Umva ukuntu tuzabigenza. Humura, ntacyo bisaba kindi, yaba nyina yaba ikibwana twite bajyana, ntabwo mbyitayeho njye. Ubwo bose bakajyana, ari nyina n'umwana. Niba utwaye iki? Baya. Kora akazi. Yaba ari Wowe. Ndakumva. Kuri petit frère, sister akazamenya ibibera mu rugo. Abona yambara akarya akaryama nta kibazo gihari. Hari ibitambo by'amaraso biba byatangwa. Yego? Reka nkureke. Aya masaha ari uretse kugenda. Genda ukore akazi, gira abatibe bakemura ikibazo. Nikirangira. Ceceka, sinshaka ko boss azagiramo ikibazo. Nta kibazo cya boss nshaka. Nta zina ryawe nshakamo, nta n'iryanjye nshakamo. Bazaburirwa irengero. Aya masaha urimo ubona. Wenda njyewe nananiwe. Mfite inshingano za mushiki wawe. Ariko ntuzamujyane mu mwanda wabaye umusebya. Abizi ko turi imfubyi. Mujye kureba uko ameze bamukingiranye. Sawa ngaho ndyama. Aho ndyama hose harandeba akavuna umuheto wa mugabo. Yani igomba kuvamo abashusho. Hey auntie. Oya genda. Kereka watwanga watwemera uri abana ba musaza wawe. Sheri sibyo? Iriya ndi ngomba we. Banza wanyweye n'icyuya cy'ingagi ntabwo ari gusa. Wamubonye? Wamubonye? Wabonye mwe nakubwiye basigaye babamo. Wamubonye? Pati sura kwicara wari wicaye. Kandi abona bati. Ko uyu mwana azabakiza ahubwo ntimuzamwica. Uzi Pati. N'ejo bundi nuko yamukubise. Muhamagaye ngo yasinze. Baramuta. Sha ndashaka kuzabakorera ubugome. Anti niwe wasigaye kwa papa. Uzi ko nzabateza polisi? Ubu uzadufunga na mushiki wacu. Ntabwo nkeneye kubana n'ibigo. Uyu wenda ava hano mujyanye. Ntabwo wamubana. Ngo iki? Uzaduteza polisi. Nkeneye kubana n'ibigori. Ntabwo uyu wamuvana. Turareba imbwa n'umugabo noneho. Ubwo imbwa ni nde se? Ni wowe. Jya ubivuga mu mazina n'imbwa akazuzivuga. Wamwumvishe? Aha ni mu rugo wanasohoka ukagenda. Nasohoka ko nkamusohokana. Ntabwo amuvana aha ngaha. Sawa nyine. Sawa. Uko nasinze. Uri hejuru y'amategeko. Nubwo nawe uri hejuru ya yanjye. Agira ngo wanyweye ibyuya by'ingagi. Bitwaye iki sigumira nshushu. Imbere rwose no gutuma nsinda. Wamaze uri uwacu. Ubundi se batumariye iki wowe? Wese ubwo umuntu yakumarira iki? None se nawe ntacyo wimariye? Niki cyakugenzaga? Wowe ntacyo wimariye ngo nzakumarira. Na anti umva icyo yaje kutubwira. Genda gukunda ariko. Icyo nshaka ni ugutabara uno mwana w'umukobwa. Nawe mwebwe nimushake muziyahure nzaza mpambe. Oya ntabwo tugushaka kumva. Turacyagukunda nka anti wacu. Habirara ntabwo ibyo bazabibona. Ni ibintu birimo bigira mu kanya. Uzi ko wari ubirabuye neza. Mane mva kuri wa mukecuru. Urabona ukuntu uba usera na anti. Ntacyo mpfa nawe ndamukunda ntubizi. Ariko anti uzi ko ari umukristo. Nubwo twebwe byatunaniye uzi ko turi mayibobo. Ubugira ngo twitware nka ubugira ngo witware nkawe. Wiyise mayibobo kuva ryari? Ariko urabizi ko gusenga byaratunaniye. Twirirwa mu nzoga n'itabi. Ubu urimo tukarana na anti. None utumye sister bamujya n'ubu urabona biri bugende. Yamujyanye. Urikanuza se mu ibyo burimo ntabwo ubibona. Urajyana ariya mafaranga tuzayaziba. Uzi ko wari ubivuze habuze gato umutima wari umvuyemo. Ntabwo yikizi. Ntacyo nacyo twigendeye turebe twasinzira bakazi. Ajya wita ku masomo yawe.